dusomerero aravuze ngo kandi nzaba abungeri bambwaniye n'umutima wanje bazabaragiza ubwenge no kumenya. Amen. Nkoko. Haleluya. Shimira Imana kugera kuri uyu munsi wo kongera kandi kubaka umurimo w'Imana hano mu itorero ryacu ry'Irundo rya kabiri. Imana ishimwe. Haleluya. Imana nyiri bihe, Imana nyiri murimo, niyo yakeneye kwimura umwungeri wa mbere wabanjije, ariko kandi niyo yongeye kuduhereza umwungeri uyu munsi wa none. Imana yo mu ijuru ibishimirwe. Haleluya. Mwonemerera tugahereza Imana icubahiro. Haleluya. Biratunejeje cyane kugera kuri uyu munsi. Iyo urugo rusambutse rutarubakwa bisa bigora, ariko rero iyo umunsi wo kurwubaka kandi ugeze biranezeza cyo kimwe nuko byababaje. Ariko rero turashima Imana iduhaye kugera kuri uyu munsi. Imana yo mu ijuru ibishimirwe. Tugiye kubwira pasiteri, tugiye guhereza inshingano uyu munsi wa none. Bibiliya iratubwiye ngo nzabaha abungeri ngo bahwanye n'umutima wanje, kandi ngo bazobaragiza ubwenge, ngo babaragize n'ijambo. Imana ishimwe. Muri iri jambo harimo amajambo atatu tugomba gutahura. Ijambo rya mbere, abungeri. Abungeri ni impano iva ku Mana, kuko ijambo ry'Imana ryavuze ngo nzobaha. Amen. Kibasabye, ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo nzabaha abungeri. Ni ukuvuga ngo iyo tubonye umwungeri tuba tubonye impano ivuye ku Mana. Amen. Haleluya. Impano ivuye ku Mana rero tugomba kwikorera ibintu bitatu. Ndashaka kubwira itorero ry'Irundo rya kabiri. Impano ivuye ku Mana tugomba kuyikunda. Impano ivuye ku Mana tugomba kuyubaha. Impano ivuye ku Mana tugomba kuyihereza agaciro. Amen. Haleluya. Ibyo bintu mbivuze mu magambo magufi, ariko mubyumve cyane. Ni impano ivuye ku Mana tugomba kuyikunda, kuko indebe yicayeho ni benshi bo barayifujije kwicaraho, ariko kuko ari impano iva ku Mana, iyi ngiyi ni Imana yabonye. Mugomba kuyubaha, mugomba kuyikunda, mugomba no kuyumvira. Imana ibahereza umugisha. Bibiliya yavuze ngo izo mpano zivuye ku Mana ngo bazabaragiza ubwenge. Haleluya. Ngo bazabaragiza ubwenge. Urumve neza pasiteri? Amen. Ngo bazabaragiza ubwenge, ni ku ijambo ry'Imana ryavuze. Paulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo ibihe by'imperuka bizoba ari ibihe birusha, ngo abantu bazoba ari abikunda, ari abirarira, ari abatumvira, ngo ari ibyigenge. Hari ukuntu kwinshi yagiye avuga, ariko kujera abo bantu bisabye ubwenge. Amen. Yesu yabwiye abigishwa ngo mbatumye ngo nk'intama mu masega. Aravuga ngo mugire ubwenge nk'ubw'inzoka, kandi ngo mwongere kandi ngo mugire ubugwaneza ngo nk'inuma. Yakobo aravuga ngo ubwenge buva ku Mana. Ijambo rya mbere buraboneye ngo buzabwemera kugirwa inama, ngo ntibuzaburobanura ku butoni. Amen. Ubwo bwenge ugomba gukoresha muri uyu murimo Imana iguhamagariye gukora uyu munsi wa none. Imana ishimwe. Reka rero tuje mu muhango wacu nyirizina. Ryanditse mu Gifaransa ariko nagenda nasobanura mu rurimi rwacu kandi ntaho mpengeka cyane. Riravuga ngo akwiriye kuba ari umuntu ngo wujuje ibisabwe n'ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya mbere cya Timoteyo igice cya 3 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 7. Ayo na muragenda mu bisome mwebwe mwenyine simbisubiramo, ariko ni ahandi avuga ngo akwiriye kuba ari umugabo wizerwa, umugabo w'umugore umwe
utari umukubaganyi kandi nguzi kwigisha neza abo mu rugo rwiwe. Nyuma yo gusuzuma ibyo byose bisabwe n'ijambo ry'Imana ku mukozi w'Imana, twabonye abyeneje. Imana ishimwe. Ikigira kabiri, biravugwa kuko ukeneye kuba umwungeri w'ikanisa akwiriye kuba byibuze afite imyaka 30, imyaka 30 no kuja hejuru. Iwe arayirengeje. Biravuga ko akwiriye kuba afite impamyabushobozi, diplome, byibuze y'imyaka 4 ku ishuri rya Bibiliya. Pastor arayirengeje kuko afite imyaka 6 y'ishuri rya Bibiliya. Urumva kuko abyeneje. Byavuzwe kuko akwiriye kuba ari umuntu ufite umuhamagaro. Yagaragaje umuhamagaro pasiteri kuva kera cyane w'itorero ry'Imana. Ibindi ni byinshi, ariko kandi bivugwa kuko akwiriye kuba yatowe ni na konseye ibaraza. Twebwe tuyita ngo ni ibaraza. Dufite izandiko zabo kuko bamutoye 100% kugira ngo babere umuyobozi. Ubwo rero yeneje ubuziranenge busabwa n'amategeko y'itorero ryacu kuba umwungeri w'ikanisa. Mwobikomera amashi. Ibyo ntituzabizira, Serfanti zobitubaza kuko ibyo ngibyo arabyeneje. Iruhande rwawe hicayeho umufasha wa nyakwigendera. Uwo ugomba kumwubaha, ugomba kumuhereza agaciro kiwe kumukozi wakubanjirije. Aba bantu bose uyu munsi wa none turabaguhaye. Abatambyi ba mbere bahoraga bagendana amazina y'abantu y'abakristo babo ku ntugu zabo, kandi uko bajaga gusenga bahoraga babasengera. Turagusaba kuzobasengera no kubakunda no kubagira inama. Ubwihagaze, turashaka ko utanga ubuhamya bugufi bw'umuhamagaro wawe, uko Imana yaguhamagaye, ariko uraja no kubwira aba bantu bahagaze n'aba bantu bose bicaye icyo utekereza kuzabakorera. Imana nibigufashamo. Uzamure Bibiliya. Iyi ni indahiro imbere y'Imana n'imbere y'aba bantu bose bari hano, kugira ngo iyo ndahiro uzahora uyitekereza, uzahora uzirikana, ntukayice hirya, ntukayice no hino. Tuguhaye uwo mwanya iminiti 2. Shize Bibiliya hejuru. Mbere yo kurahira reka mbanze mbabwire umuhamagaro wanje. Nahamagawe kera nkiri umusore muto cyane. Nari mfite imyaka 24 nibwo nagize inyota yo kuja ku ishuri rya Bibiliya mu Turambo. Ubwo nari maze kubaka mfite abana 2. Ndagenda nja ku ishuri, ngarutse mu mwaka wa 90 nibwo itorero ryangize icyizere risengera ku murimo w'ubushemasi. Iri torero turimo ni itorero ryanje ryambyaye rirandera kugeza kuri uwo mwanya wo kumva inshingano. Nakoze ubushemasi imyaka 9. Mu mwaka w'igihumbi 1999 nibwo bampaye inshingano zo gukora ubwarimu. Mba mwarimu w'ikanisa, nabwo nabukoze imyaka 5. Mu bihumbi 2004 nibwo badusengeye ku pastor. Ikanisa twaza dusaba section, twarabaye abakozi kugeza aho duhawe isantre no kugeza kuri uyu munsi. Uyu munsi rero batekereje kumpa izi nshingano zo gukora umurimo w'ubushumba. Mbanje gushimira itorero ryanje ryangize icyizere. Imana ibaho umugisha. Shimiye Imana yabonye ko ndi wo kwizerwa ikangabira umurimo wayo, ikaba imbaye izi nshingano.
nanje rero ndarahiye imbere y'abantu n'imbere y'Imana kuko ntazayihemukira. Itorero ryanje nzarikorera, nzarisengera, n'Imana nzayikorera mu buzima bwanje bwose uko Imana izanshoboza, kuko sinobishobora njenyine, hamwe n'Imana bizashoboka. Imana ibamusha. Arakoze cyane, arakoze pasiteri. Noneho itorero rigiye kuguhereza ibikoresho uzakore. Abungeri ba mbere bagira inkoni bazaga bahabwa, zari inkoni zari zigondamye, kizari inkoni zo gukubita, zari inkoni zo gutanga. Uyu munsi itorero riguhaye inkoni yo kuyobora uyu mukumbi wose, kuko nta mwungeri ushobora kubaho adafite inkoni. Iyo nkoni kizaba iyo gukubita umukuru, ariko izoba iyo kugarura. Ariko ntibibujije kuko yo kubita. Mwungeri w'ikanisa bigeraho nawe yo kubita agahana. Si yo gutwara gusa, izayobora, ariko kandi niba ngombwa izakubita, ariko ntigakubita umukuru. Imana igufashe. Itorero riguhaye ijambo ry'Imana. Ibi nivyo byo kurya uzagaburira uyu mukumbi wose uhawe kuragira uyu munsi wa none. Iryo niryo tabaza, uwo ni wo muco uzagenderamo. Imana yabwiye Yoshua ngo ntugace iburyo kandi ntugace ibumoso, kandi iyo nizagushoboza kubasha kuyobora neza. Iryo ni ijambo ry'Imana, nibyo zo kurya uzaza ugaburira uyu mukumbi. Itorero nanone riguhaye amategeko y'ikanisa ryacu rya Selpa. Iyi ni reglement y'itorero, iyi ni stati y'itorero ryacu rya Selpa. Ibyo nibyo bizagufasha byuzuzanyije n'ijambo ry'Imana. Nabyo ntukabice hirya no hino, kuko byavuye muri Bibiliya, ijambo ry'Imana. Kandi ibyo nizo bizagufasha cyane. Ikibazo cyose uzozubwira uzusoma reglement na stati by'ikanisa, bizaguhesha kumenya kuyobora ikanisa. Itorero riguhaye ubushobozi kashe. Ubu ni ubushobozi tuguhaye kugira ngo buzabashe kugufasha mu murimo wawe. Icyo uzemeza kizaba cyemejwe, n'icyo utazemeza kizaba cyemejwe, ari mu itorero ryawe, ari no mu zindi nzego zo hejuru nyine ukorera. Itorero riguhaye imfunguzo z'ibiro. Izi uzazikoresha, uzazihereza uwo wizeye. Hari abantu benshi bazabashika bagapfa gutanga imfunguzo gusa, ariko imfunguzo zihabwa uwo wizeye. Utokwinjira ngo amene amabanga ari mu biro byawe. Ni ukuvuga ngo tugwaye imfunguzo sizi ibiro byawe gusa, ariko n'izibindi biro byose. Uyu munsi uhawe ifunguzo, uzofungura muri district, uzafungura muri region, uzafungura n'ahandi hantu hose ho muri Selpa. Izo bintu uyu munsi turabiguhaye. Haleluya. Hamwe n'ibindi nawe ushobora gutekereza wewe wenyine, ariko ubwo nibwo bushobozi tubashe kuguhereza uyu munsi wa none.